Wongeye kwirirwa umutumirwa. Mireweho. Amakuru y'iminsi. Amakuru ni meza. Muraho murashima Imana. Ni amahoro ndashima. Nk'uko twabitangiye rero uyu munsi wa gatatu. Turi mu karere ka Huye, urongera utubwire se ukomeje kubona Huye gute? Huye uko natangiye nyibona nta kirahinda. Bisa neza, ikirere ni sawa cyane. Hanyuma akantu k'akayaga keza gakonje katarimo ubushyuhe bwinshi urabona ko bisa neza. Birasa neza. Reka tuve wenda kuko tubona Huye, reka tujye ku cyabazanye. Kugeza ubu ngubu hari ibyo mwize kuva ku munsi wa mbere kugeza ku munsi wa kabiri. Nagira ngo twinjize ku munsi wa gatatu, se urabibona gute, byagenze bite? Ku munsi wa gatatu ibintu birimo noneho biragenda bisatiraho biryoshye. Ubundi twatangiye tubona biryoshye, ariko ubu kanya aho tugeze biraryoshye cyane, kubera ko tumaze deza tayari kumenya uko umuntu akora inkuru neza, tumaze kumenya uko umuntu afirima, tumaze kumenya uko umuntu yeditinga. Kugeza aka kanya video umuntu yakora ntawayinenga. Ibintu birasa neza rero, kubera ko training ni inyigisho turimo kuzihabwa neza kandi mu buryo bwiza, bivuga ngo nta kintu na kimwe twakora kugira ngo ibi bintu bitajyamo, ahubwo birihuta cyane, kubera ko amasomo turimo gufata ni meza kandi aryoheye amatwi. Ese nk'umuntu w'inzobere muri ibi bintu by'itangazamakuru, wagerageza kudukorera nka summary y'ibintu mumaze gukorera hanga mu minsi itatu, kugira ngo n'udahari agira icyo yakura muri iki kiganiro? Tukigera ahangaha twatangiriye kuri environmental investigative journalism, uburyo wabona amakuru ariko ajyanye ku bintu n'ibidukikije, inkuru z'ibidukikije. Abantu benshi bibaje bakunda kwibaza cyane ku nkuru zo kuvuga ngo umuperezida runaka yaje mu Rwanda, nyuma abandi bakavuga ngo Rayon Sports yatsinze APR, ugasanga ni ibyo ngibyo kandi kumenyesha umuturage aba yamaze igihe abyumva. Ariko kwinjira mu nkuru nyirizina, niba dufashe inkuru z'ibidukikije, iyo nkuru ukayinjiramo ukamenya ese imariye iki Abanyarwanda, abantu bose bamariye iki, ukayinjiramo ukainvestigating ukamenya amakuru agize icyo amariye Abanyarwanda, oreye kuvuga ngo kanaka na naka baje mu Rwanda, ibyo ni ibintu bisanzwe, ahubwo icy'ingenzi ni ukumenya ikibazanye n'iki. Ubwo ndakeka ubiciyemo muri make, kuko ndakeka iby'uyu munsi byo bagejeje kubicamo, nagira nk'ubutumwa waha abatarabashije kugera ahangaha. Ese ni iki umuntu utarabashije kugera ahangaha yaba yarahumbye yakabaye yarungutse cyane kuzamufasha mu nzira y'itangazamakuru? Usibye ko wenda hari abataraje tuzahura nk'abafasha, nawe ukabafasha, ariko umuntu utaraje ahangaha yarahumbye, kubera ko video tumaze igihe editinga mu buzima busanzwe ni video ufata shooting ahari iyo ari yo yose, ugapfa guhuzahuza wabona ziteranye ukavuga uti mbonye video, ariko aka kanya twamenye gukurikiranya amashusho n'uburyo bwo kuyafata, ibyo bintu twarabimenye kandi twarabisobanukiwe, ku buryo ubu ngubu aka kanya wakora video iyo ari yo yose umuntu akaba interested kuyibona ndetse no kuyishimira. Ndumva ari icyo ngicyo umuntu yavuga. Ikindi uburyo bwo gukora inkuru ziri environment ku bidukikije cyangwa se biodiversity, ibintu bisa naho twamaze gusobanukirwa icyo ibidukikije kimaze, ubundi ntabyo twari tuzi inkuru zabyo twumvaga nta kintu zivuze, ariko aka kanya twamaze gusobanukirwa n'icyiza cy'inkuru z'ibidukikije, ku buryo ibintu byinshi n'amafaranga arimo avamo hose twatangiye kubona ahantu azava. Ndumva ari icyo ngicyo navuga. Urakoze cyane. Dusa nk'aho dusoza, nagira ngo mubaze ikibazo cya nyuma. Ese umuntu utarageze ahangaha mbere y'uko muza ahangaha, ndakeka bitarapfuye kuza gutyo gusa, hari ibyo bashingiyeho, ni iki wagira inama kugira ngo umuntu utarahangaha nihagira andi mahugurwa azaboneka nawe azaba umwe mu bantu bazitabira ayo mahugurwa, kuko tubonye ko umaze kungukiramo ibintu byinshi cyane? Umuntu uri ahangaha buriya ntabwo yapfuye kuhagera gusa. Umuntu uri ahangaha ntabwo yapfuye kuhagera gusa. Umuntu uri ahangaha biraharanirwa, yamusabye imbaraga nyinshi, ntabwo ari ugupfa kugera ahangaha. Buri wese uri ahangaha yarakoze, ashyiramo imbaraga nyinshi kugira ngo akore inkuru, agaragaze ubushake bwe mu gukora itangazamakuru. Abantu bari aha rero baravunitse kugira ngo bahagere. Inama ntanga kuri buri muntu ni uko yakoresha imbaraga ku bijyanye n'umwuga we akawuha agaciro, kugira ngo n'abandi bose bari hirya y'umwuga babone ko uwo muntu afite agaciro ndetse n'umwuga akora ufite agaciro. Ni amahirwe rero kuba
izi nyigisho zihari tugenda tuzibona dufite abantu baziduha nibwira ko ejo n'ejo bundi hari n'abandi bazaza hano bagafata izi nyigisho kandi bikagenda neza ugasanga ko itangazamakuru mu minsi iza rizaba rifite izindi mbaraga kandi ruturutse muri twebwe n'abagenzi bacu Bwana Muvunanyiko turamutse tuvuze tuti urakoze ndakeka nakose twaba dukoze eh ubundi buriya kunshimira ni byiza kubera ko nanjye amakuru mbanyatanga ku gihe murakoze cyane thank you.